Ego bébé, turi mu gukina aya masaha koko? Gusa wabuze ikindi ukora? Sinarangije kuvoma se? Wavomye? Ntanatahije, inkwi zirahari. Ukunda gukina, sana yanjye. Ubu se uroga ryari? Yoga mu kanya. Mu kanya? Saa 10. Ese papa arava ku kazi asanga uri muri ibi bitaka koko? Yarambwiye ngo njye nikinira, nta kibazo. Ubu se ukina wenyine koko ukabishobora, mwana wanjye? Mba ndi kwiga. Iyo nagiye ku ishuri, hari igihe mba ndi gukina n'abandi bana. Nanjye mba ndi kubyiga nyine, hari abana benshi baba babizi. Aha sha, tegereza rero se wawe ubwo ngubwo mu kanya arava ku kazi. Ariko byaba byiza ubanje koga, mwana wawe, ukareka gukina koko. Eya, noze n'ubundi nakongera nkiyangiza, agatangira papa. Ah, bébé, komera komera sha mwana. Eh, ni amahoro, ni amahoro sha. Meze neza. Niko chérie, wiriwe ute se? Twiriwe neza. Fashe iki gikapu mbe nganira n'umuhungu wanjye. Niko sha. Nimurakina udukize sha. Udukino tubiri. Nze dukine se? Eh? Shanze sha. Oya, ntabwo watsinda. Jewe. Nubwo warangije université, ariko we ntabwo Ariko watsinda. sha, abana bo, abana bo. Reka nze Twebwe imikino ngutsindire. yose twarayikinaga. Reka ngutsindire. Mu buto bwacu. Nimushyira Fata mu byinshi. akabuye kamwe. Eh. Kagira Iterambere kamwe bagahita bagira gutya. Do, ntabwo Ntabwo utsinda. mbona se. Oya, Ntabwo wansinda, do ni gutya. Oya, dore Reka da, bagiye. ibi ni ibintu byanjye, do. Maze ugenderwa n'ikinini. Reba, Ikinini urabona nanjye- ntabwo ucuze se? Reba, Twaye sinzi byinshi mazemo, wanyoraga. sinzi mazemo se. Reka Ntabwo dusubire nayoraga. rero. Niyo twakongera rimwe, ariko njyewe ndarenze. Iri iteka papa urari papa. Oya, nubwo wize université, ndagutsinda rwose. Ibi ngibi ngenda bizi. Harya ugeze mu wa kangahe? Reba, utangiye kubita. Iyo umuntu ataye ahita yikina. Ubwo nanjye bushyizemo romani nanjye. Wabonye se? Kuyoresha abiri se kandi dukoresha akamwe? Ntabwo nyoresha abiri, iyo kagiye uhita ugasamisha akanya. Eh. Noneho ugahita wemeza umuntu yuko wamutsinda. Ndagutsinda. Ugahita ugira utya, ugahita ugira utya, ugahita usama atatu. Utera hejuru, bahita bakwereka usama gutya. Aya ntagutsinda. Uzakora. Reka turebe noneho iwacu. Twebwe twiza no gufata ibintu. Numvise? Ugahita utera utya, ugaruka. Rwose na papa. Eh, chérie, erega tuba tugomba gukina n'umwana kugira ngo twishime. Urumva umwana? Areba urugwiro muba murimo di. Ngenda namutanze. Ariko bébé, nawe ntukajya ubaza ibibazo byinshi papa wawe. Ndabona se natamutanze n'iki? Numvise se ko ambwira ngo muri kaminuza naratsindaga, ariko ubu yanse. Reka ndambura agasambi muze turye. Ufashe inyuma kandi nk'ubwo zana amazi hariya. Zana amazi Bébé. tuba twiriwe dusa nawe. Jyana harishire, reka nzane aka karabiramo. Oya, ese nane reka iyo umuntu akarabiye hano aratsindagira. Ntacyo, karabiramo hano, musukire neza. Chérie, umuntu aba ananiwe. Si kwirirwa wicaye hariya, uzi inkweto ndoze. Ariko abantu bose, chérie, bose bikopeshaga, ariko harimo Habineza, harimo na Jane wa muturanyi wo hepfo iriya. Hariya bose rero, hariya bose njya mbakopa. Jane na Habineza bo ndabizi barishyura. Oya, ni abantu rwose bazima, bajya bishyura neza, nta kibazo. N'umwana wabo tujya dukina. Eh, murakina. Eh, ni abana beza bariya, ariko niyo mpamvu bazi ko n'abana baziranye, imiryango yose ihura. Niyo mpamvu ni ukwicara hano. None mfasha. Tujye twubaha agasambi. Sambi buriya biraza se sharya nkanguka chérie. Ndaje mbiza. Nkanguka, dore inzara iba imeze nabi. Rekera aho ngaho, ubundi se sinakaraba? Rwose ubundi abagore mwebwe ntimwamwaka. Tuzanire n'amazi yo kunywa. Girira vuba, inyota imereye nabi. Icara umbwira n'amakuru uko biri. Ah, amakuru rero ukuntu niriwe. Arawe. Irungu ryo muri uru rugo. Ako mama nari nibagiwe. Uyu munsi nagize agahinda katabaho. Ese mama, buriya koko Imana yanjye wowe nubwo ari mubyara wanjye, numva narakoze ibishoboka byose nkamuha. Izi noneho zigiye yambaye akajipo. Mama ngasa. Mama uriya mukobwa yanadusebye. Harya ngo ni iki cyawe? Ewe, aha. Mwisengereza. Ewe, uzi. Dore none yambaye akantu. Kageze aha ngaha. Uza n'uyisiga ibintu. Uza n'undi kumubwira ngo ese ibyo wambaye ni ibiki. Uzi, yarankuyemo amaso. Ndaza Ngo kumugeraho. turi ibituragera ngo ngiye ngo ibintu ngo mba ngo nambaye aho ngiye muri Oya, kiriya jya gatete umwihorera. ka mama. Jya ntukamwishinge. None se ko papa we yamumpaye kuriya nabigenza nte kandi akamwisengereza? Ubu se koko uzi ko abantu batangiye kujya bavuga ngo nanjye nzamera nkaho kubera ko tubana. Oya, ntabwo ari ko wamera, mwihorere. Ariko buriya naza gutaha buriya turaza kuvugana. Ah, nta cyizere. Oya, humura, bizagenda neza. Gusa mama neza bimeze nabi. Ariko mama twanyiragiwe kamuzana udusimba wambaye. Ewe nawe waje uri kumvugisha ugatuma natibuka kugukiza tuno none kugera n'icyokere mana. Yewe, kumva n'amaguru atangiye no kubyimba wa mugani wawe. Yagiye ryari se? Yavuye hano ryari? Aha ukimara kugenda yahise nafatira aho aragenda. Yihorere, nasanga turabona. Ndahamagara mu kanya ni Aho nawe rero bayimbwira amakuru yawe uve kuri sereri, naho abakubwira yuko sizamera nkawe ntabwo rega. Ushaka nkubwire iki? Kugira amakuru yawe, uko uba wiriwe, uko witwaye, se wiruka no kujya gusenga? Ku cyumweru nagiye ahantu twize muri Matayo. Icyo ni byo mbashaka. Nawe sereri mwihorere ajya ajyana n'ibyiwe. Rero buriya nta kundi kuntu twabigenza, uriya mwana yageze aho ari mukuru, ariko imico ye yabanje gufata ntabwo ari imico myiza, ariko nzagerageza kugenda muhanura gahoro gahoro ndebe yuko wenda hari icyo byatanga. Kandi nawe uzajya ugenda umfasha umuhanure, umubwire. Njyewe ikintu nkora ni ugusenga rwose. Iyo nawe umusengera. Uriya muntu waricara hano hasi aryamye. Chérie. Araje, araje. Chérie, numutse. Naje mugabo mwiza. Icyo ngukundira gusa. Bébé, icara hano. Rwose Imana itunganya amafunguro n'aya ngaya yeze, amina. Tuba twabisengeye n'ubundi. Ati iki kiri nicyo Icyo cy'abagabo. kiraryoshye, kamere. Iki nicyo cy'abagabo, chérie. Bébé, akira mwana. Ah, chérie. Waba utari kurya no kubishyira. Genda urateka akana ka mabukwe. Dore rero zimwe mu mpamvu zatumye ngukura iwanyu n'iyi ngiyi irimo. Ubundi bajya bavuga ngo nushaka kurambagiza umugore mwiza uzarebe mama we. Buriya mukecuru namurebaga. Mwakoze gushima umugabo wanjye. Ntamurebaga pe. Iryo shana nawe uzakura umere nka papa. Aya ntarebe rwose. Gira ubwenge nk'ubwa papa, urumva? Uzaba umugabo, ntuzabe ikigwari, sibyo? Kutarya udushyimbo. Aha wabonye se ntameze neza? Bébé, uryama urya mwana. Kamere kw'intongo sha. Ni inyamiyo. Ubundi inyama ry'abagabo. Cyane bébé. Buriya bébé uramutse umuhaye inyama wareba izaba nyuma. Byagenda gute? Bébé nta mwana urya inyama, yazamera ubwanwa imburagihe. Mu byo ugiye kumera nka kera. Ngo kera bavuga ko nta mugore urya ihene. Siyo mpamvu se n'ubundi wowe ntajya nzi kugurira. Ugahora umeze ubwanwa byaba ari amakosa. Amva ye. Ubwanwa ni Ibyo ubw'abagabo. byari ubusambo. Ubwanwa ni ubw'abagabo. Byari ubusambo, ndabizi. Bebe, nzanira amazi ubundi kumva acindiza. Nyamusukire. Hangana. Tebuka mu mazi. Aho amazi mama sha. Ntazabura umugore dore nta handi nakunda. Mbega imyaka. Genda korodoni uraha. Izi ni imbaraga z'umugisha Imana itanga. Ibyo ntibyabaye. Kera ngusigire. Kirenzaho nawe sha. Unywa amazi. Usomaho. Nawe ndise mwari mwiriwe muteze. Turaho kuri twiriwe neza. Ibyo wumva rero bavuga ngo umugabo ni uwahashye akabasha kuzindukira urugo. Uroro nisubirayo. Ndazidoda. Ye baba we ndazidoda. Roro. Bebe. Uzajya unyaruka sha ugeraho ndi sha nkwigisha umwuga sha. Nkwigisha umwuga. Ntabwo ari bya bindi bavuga ngo umurimo ni uguhinga ngo ibindi ni amahirwe. Icya mbere ni umwuga. Umwuga ni mwiza cyane. Ariko shere uzi gutegura. Ese ko mutarya ibishyimbo? Byaba bihiye? Ibishyimbo byatuhiye. Ewe. Uguma muryo. Ayo. Uhagurutse. Ayo. Sheri. Sha mugume muryoherwe. Urakoze. Ngiye kandebe ko naruhukaho gatoya ubundi mite ngasubiramo. Ego. Bebe. Gira wanduruje. Ndana ndahaza nose uri mu mishimwe. Ariko nta mahoro ariko koko muri iyi minsi uri gusa neza. Kubera Imana. Cyangwa hari umuntu uri kugenda kwitaho ukuntu. Ni ibisanzwe. Ibisanzwe aba ariyo. Ibisanzwe. Nta muntu uko mbona yaba akazi cyane. Ya, nta birenze. Umuntu ari gushima umwami hari igihe aba arimo neza. Imana nayo ikagenda ibikora buhoro buhoro. Urumva rero nta birenze. Ariko se bitari kunywaho. Nkunda. Yari ahangaha nayo iryoshye nk'isigaye. Hano bajya bagira byeri ziryoshye cyane. Kandi mbona bagerageza no gufata abakiriya neza cyane. Maze iminsi rero ndeba nkitegereza nkongera nkakwitegereza ariko nk'ukuntu twaganira neza da. Nta birenze. Kwemera. Byatewe. Mwaramutse papa. Mwaramutse kare. Mwaramutse neza. Ikibazo. Siko nari nzi yuko wagiye ku kazi, numvaga muri iyi nzu ari njye jyenyine uhari. Nari maze iminsi ntareba bino bintu byanyu. Ko niba bikora. Niko se kare. Mu by'ukuri ugereranije ko no kwezi gushize ko ku kwezi mbona mu bisheke harimo igihombo. Igihombo kirimo witegereze urebe dore hasaruwe ukwezi gushize hasaruwe ikamyo 68 z'ibisheke, ariko urabona iminsi ibiri gusa hariho hagaragara ikamyo 30. Nibyo, ibyo uvuga ni ukuri. Ni ukuri kuki utabimbwiye rero? Buriya rero harimo umukozi Utari gukora neza. Oya, uretse Numvise ngo uretse gato. tuzabivugana neza. Uretse gato. Reba hano ku mafi. Amafi ukwezi gushize urubona hasawe ibiro 600, sibyo? Ariko uku nguku, reba aho amatariki ageze, haragaragara ibiro 450. None se ni iyihe mpamvu itera kino gihombo? Nubwo impamvu irahari, tugomba nyine kuyireba. Nanjye nyine nagiyeyo gato ngo ndebe uko bimeze, ariko ibintu bigomba nyine gukosoka, bigomba gukosoka, ni ngombwa ko Ko wagiyeyo utaje ngo unyereke kino gihombo?